Imana yambwiye ngo nindageza gutanga buno butumwa, yambwiye ngo nkarabe, yambwiye ngo nkarabe, yambwiye ngo nkarabe, yambwiye ngo nkarabe ubutaka bwebwokotebo, ngo dore ubutaka burasamye, dore ubutaka burasamye, dore ubutaka burasamye, nk'igihe cyo kubwa Mose na Kora tepekotebo, ngo dore ubutaka burasamye, Imana ije guhana icyaha mu isi, dore ubutaka burasamye, Imana ije guhana icyaha mu isi, dore ubutaka burasamye, Imana ije guhana icyaha, Imana ije guhana icyaha. Pele bokoterebo zekoterebo, intorezo, intorezo, intorezo yagezwe ku gishyitsi, intorezo yagezwe ku gishyitsi. Rede bokoterebo, ngo dore ibyo abantu bari bingiye bipfuye ubusa, ibyo abantu bari biringiye bita agaciro. Reboko, igicu kirakubye kakigusha imvura nyinshi. Merebokoterebo, igicu kirakubye kakigusha imvura nyinshi. Amaboko y'abakomeye aratenebutse, amavi y'abakomeye arajegeye, ubwenge bw'abanyabwenge burashize. Rebokoterebo, dore Uwiteka araje. Ntabwo ari mbwira ngo ubwo impanda z'Uwiteka zizavuzwa mu ijuru, abayurya munsi mwiza uhebuje, abakijijwe bo mu isi bose baza mwitaba, abakoranirize mu ijuru rye. Ubwo azahamagara amazina yabe bose mu gitabo cy'ubugingo, ziko nanjye nzumva izina ryanjye nkitaba. Pere devoze koterebo, ubwo azaza ahamagara amazina yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ni kuri muririmbyi yavuze, aravuga ngo nanjye ziko nzumva izina ryanjye maze nkitaba. Imana tugeneze, Imana turengera, Imana ibane natwe, kuko hari umunsi Imana izavuzwa, maze abakora Uwiteka Imana bazataha, abo bashya Uwiteka Imana bazataha, kandi buzaba ari umunsi ukomeye uteye ubwoba. Ariko abanze kumva izina ry'Uwiteka Imana, abo bazahura n'akaga, kuko ijambo ravuga ngo abantu nibemera bakumva bakumvira bazarya ibyiza byo mu gihugu, ngo ariko abantu nibanga kumva bakaguma, inkota y'Uwiteka izabarya. Hele boze kotebo, lele boze kotebo. Imashaka ko abantu biboneza, abantu ntibakarabe biboneze, kuko igihe kiraje kandi kirasohoye, uzaza nabwo azatinda. Deboko trebo senmorete kirimineas rodeboko trebo, dore Uwiteka araje, dore Uwiteka araje kandi atambutse mu isi. Amahanga yose azabimenya, abakomeye bazabimenya, abatunzi, aboroheje, buri muntu wese azabimenya, kuko igihe cyo gutambuka k'Uwiteka kirageze. Imana mu ijuru tujye neza, iturengere, Imana mu ijuru ibane natwe. Reka dusome ijambo ry'Uwiteka Imana usanga hano muri Yesaya, ibice byaho ni 5, turasoma umurongo waho. Yesaya ibice 5, reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo reka ndirimbire, reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira, arurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu, insina y'umuzabibu. Ihangane, umuyaga ni mwinshi, ihangane, umuyaga ni mwinshi, ariko uko byagenda kose tugomba kuvugira Yesu. Arawutabirira, arurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo n'urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu, ariko rwera indibu. Imana tujye neza, Imana mu ijuru ibane natwe. Imana tujye neza bene data. Impamvu naje nambaye gutya, Imana yangendereye irambwira ngo nze kuri ino televiziyo nambaye gutya, ngo ndangure mbwira amahanga yose igihe kiraje ka kirasohoye, igihe kiraje ka kirasohoye. Bibiliya iratubwira ngo umuhinzi yari afite uruzabibu, ararutera, ararutabirira, yiringira ko uruzabibu rwe ruzera imbuto nziza, ngo ariko agiye kureba asanga rwese indibu. Ntacyo atakora urutoki rwe, ntacyo atakoze ku rutoki rwe, ariko aringiye ko ruzera inzabibu, agiye kureba asanga rweze indibu. Imana tujye neza, Imana turengere. Ariko amaze kubona ko rweza indibu, aza kuvuga aya magambo akomeye. Imana tujye neza, Imana mu ijuru ibane natwe. Aza kubivuga neza muri aya magambo, aza kubivuga neza, aravuga ngo: "Yemwe mwabatuye Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize jye n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukora uruzabibu rwanjye ndasize ni ikihe, ko nari niringiye ko ruzera inzabibu? Ni iki cyatumye rwera indibu? None rero reka mbabwire ibyo ngiye gukorera urutoki rwanjye: nzasenya uruzitiro rwarwo maze rwonwe rwose, nsenye n'inkike yarwo runyukanyukwe, kandi nzarurimbura, ntiruzicirwa, ntiruzahingirwa, ahubwo ruzaramiramo imifatango." Imana tujye neza, Imana turenge, Imana ibane natwe. Reka tube turekeye mu gusoma. Imana tujye neza. Imana irangenda irambwira ngo Imana yari ingiye kuri urutoki rwayo ruzera inzabibu, ariko ijye kureba isanga rweze indibu. Imana tujye neza. Niko kuvuga ngo: "Ni iki ntakorera urutoki rwanjye ntari nkwiriye gukora? Icyo nasize ni iki?" Imana tujye neza, Imana turengeye, Imana ibane natwe. Imana irangenderera, irambwira ngo ninze nambaye gutya, igihe kiraje kandi kirasohoye, ubwo abasenga Data muko n'umwuka benda abo bari bo bikwiriye ko bamusenga. Ijambo ry'Uwiteka Imana avuga ngo: "Abavuga ngo 'Mwami, Mwami' si bo bazabona Imana, keretse uko ryo Data ashaka." Imana twite, Imana tujye neza, Imana turengere. Imana irambwira ngo Imana tujye neza, nta kitakoreye abantu bayo, nta kitakoreye abantu bayo. Imana yagiye irinda abantu bayo mu bikomeye, Imana yagiye batabara mu bikomeye. Nta kitakoreye umwana w'umuntu, ariko ibikora yariringiye ko abantu bazubaha Uwiteka Imana, bagakiranukira Uwiteka Imana. Ngo ariko gukiranukira Uwiteka Imana, abantu bakabije gushayisha, bakabije ubugome, bakabije gukora ibyaha. Abantu bari bakiwe bakomeje gushayisha no gukora ibyaha. Imana tujye neza, Imana turengere. Abantu benshi bafite ibyo bubatseho, ibyo bubatseho byatumye bava ku Uwiteka Imana. Imana irangije irambwira ngo iraje kandi igihe kirasohoye. Imana turengere. Ngo ibyari bitumye abantu, ibyo abantu bari biringiye bitumye bava ku Uwiteka Imana, ngo dore ibyo ngibyo byose bibahindutse ubusa. Abantu benshi biringiye ubutunzi bwabo, abandi biringiye amafaranga, abandi biringira icyubahiro bubatse ku rufatiro. Hari ifatiro abantu bubatseho, nyamara nta rundi rufatiro rukwiriye usibye Kirisito. Nyamara ngo abantu benshi bafite izindi fatiro bubatseho, hari bubatse ku butunzi. Imana irambwira ngo nze ndangurure ngo dore ibyo abantu bari bubatseho, ngo ibyo ngibyo bibaye ubusa. Redebokotebo, ibyo abantu bari bubatseho, ibyo ngibyo bihindutse ubusa. Ibyo abantu bari bubatseho bihindutse ubusa. Bubatse ku mafaranga, bubatse ku butunzi, benshi bubatse ku cyubahiro. Imana tujye neza. Abantu bamwe Imana bajye neza, irabazamura. Imaze kubazamura kandi itarabazamura, bahigaga imihigo ngo tuzakore Uwiteka Imana. Ngo ariko imaze kubajya neza, bibagiwe Uwiteka Imana, bibagiwe Uwiteka Imana. Ariko Imana yambwira ngo nze ndangurure ngo dore rebokotebo, intorezo yagezwe ku gishyitsi, intorezo yagezwe ku gishyitsi. Redebokotebo, ngo dore ibyo abantu bari bingiye bipfuye ubusa, ibyo abantu bari biringiye bita agaciro. Rebokotebo, nibwo nagiye kubona, urabona iki ngiki ni igiti. Rebokotebo, ndavuga ngo: "Mbese Mana yanjye, iki giti unyeretse ni ikiki?" Imana irambwira ngo kiriya giti, rereboze koterebo, nibyo abandi bari bubatseho, nibyo abantu bari biringiye. Rerebokoterebo zekotebo, ngo kandi ibyo abantu biringiye byatumye bava ku Uwiteka Imana. Nagiye kubona mbona noneho mbona umuntu atangiye kugikokora gutya, ari kugenda agikokora. Redebekoterebo seko rerebo, mbone kugenda agikokora, mbone kugenda agikokora, mbone kugenda agikokora, mbone kugenda agikokora. Ndangije ndabaza ngo: "Mana, ni ukubera iki?" Imana irangije irambwira ngo nibyo abantu bari biringiye bipfuye ubusa. Imana tujye neza, Imana turengere. Ubwenge bw'abanyabwenge bupfuye ubusa, imbaraga z'abakomeye zirashize. Ebokotrebo, mu gihe kiraje ngo Imana iratambutse, ijye kureba buri muntu wese, ijye gutambuka, ijye gutambuka, igeze ku bakomeye, igeze ku boroheje, ngo kandi nta muntu izacaho itamugezeho. Izanwa no kureba buri muntu wese uko ameze. Rebokotrebo, nyamara rebokotrebo. Imana irangije irambwira ngo nze ndangurure heleboze kotebo, ngo abantu benshi bakora Uwiteka Imana, ngo ariko igihe nk'iki ngiki benshi bamaze kugwa bavuye mu byizerwa, nyamara ngo baratunguwe. Hey, heleboze kotebo, ngo dore habaye gutungurwa gukomeye cyane, habaye gutungurwa gukomeye cyane, habaye gutungurwa gukomeye cyane. Dore imitima y'abakomeye irihebye, dore amaboko yabo, imbaraga zabo zirashize, amaboko y'abakomeye aratenebutse, amavi yabo arajegeye. Pereboze koterebo. Imana tujye neza. Imana irangije irambwira ngo dore igihe kiraje kandi kirasohoye, ngo abantu haba igihe cyo gusenga amasengesho batakira ngo kuko banze kumva ijambo ry'Uwiteka Imana. Rivuga neza muri Zaburi 50, ngo urabikora nkakora ukajya ngo mpamwe nawe, ngo ariko nanjye nzabisana imbere y'amaso yawe uko bikurikirana, ngo nanjye nzagukina ku mubyimba ibyo watinyaga bikugezeho. Bene boze kotereho. Imana irangije irambwira ngo nze nambaye gutya. Basi Imana ngo ni ukubera iki? Imana irambwira ngo ni igishushanyo cy'umugeni, ni ishusho y'umugeni, ni ishusho y'umugeni. Nubwo abantu batabyumva, nubwo badashaka kubyumva, nyamara ngo umugeni aratashe, umugeni aratashe, umugeni aratashe, umugeni aratashe. Imana tujye neza. Mu isi yose, mu mahanga, rebo koterebo, dore ikirere kirijimye, reboze koterebo, dore umuyaga w'agashururu, reboze koterebo, ugurukanye ibikomeye n'ibidakomeye pe, reboze koterebo. Ngo abantu ntibashaka kubyumva, ariko reboze koterebo, ngo nta kizabuza Imana gukora icyo yagambiriye. Rebo igifite agaciro ni uko abantu bakwihana bagashaka amaso Uwiteka Imana, koko bakihana bagashaka amaso Uwiteka Imana. Shaka ko abantu bihana, shaka ko abantu bakizwa. Matujye neza. Cyangwa ngo nimukarabe, mwibonese, mwiyeze, mureke imirimo mibi, mushake amaso Uwiteka Imana. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabare, Imana tujye neza, Imana itwiteho. Abantu bararangaye, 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 bararangaye. Abari abahanuzi, abari ababwirizabutumwa, abari abakristo, benshi barivuyemo. Imana bayiteye umugongo, bayiteye umugongo ngo bitewe n'amasezerano. Imana tujye neza. Ariko Imana mbwe ngo mbwira abantu nibagaruke bashaka umunsi Uwiteka Imana. Yewe waguye, byuka. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana dutabare. Ijambo ry'Uwiteka Imana riravuga ngo dore imbere y'umuntu wese bashyize inzira ebyiri, inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu. Buri wese yihitiremo iyo agomba kunyuramo, buri wese yihitiremo iyo agomba kunyuramo. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabare. Herebo koterebo. Imana tujye neza. Rebo koterebo, yewe reboze koterebo. Uwo waba uri wese, gifite agaciro ni ugushaka Uwiteka Imana. Waba uri umushoferi, waba uri umumotari, waba uri umufundi, waba uri umunyonzi, waba uri umutegetsi, waba uri umucuruzi, ngo dore Uwiteka araje. Rebo koterebo, ngo dore umunsi mubi, dore umunsi mubi, umunsi w'ubwire, umunsi w'icuraburindi uraje. Rebo koterebo, ngo nubwo abantu badashaka kubyumva, ariko Uwiteka araje, Uwiteka araje, Uwiteka araje, Uwiteka araje. Imana tujye neza. Berebo koterebo. Imana ibwira hey zekotebo inyura muri Yeremiya. Yeremiya abwira Ahabu ati: "Yewe Ahabu we," ati, "ndumva agacu." Imana tujye neza. Haraza kugwa imvura idasanzwe. Imana tujye neza. Nyamara dore mu isi yose, ndavuga mu isi yose, Imana tujye neza, Imana turengere. Nta gihugu runaka Imana yambwiye. Mu isi yose dore igicu kirakubye, dore igicu kirakubye, igicu kirakubye kandi kigushije imvura nyinshi, kigushije imvura nyinshi. Igicu kirakubye, kigushije imvura, kigushije imvura. Igicu kirakubye kandi kigushije imvura nyinshi. Igicu kirakubye mu isi yose. Rebokotebo, ikirere cy'isi kirijimye kandi igicu kirakubye, kandi icyo gicu kibyaye imvura nyinshi. Pelebokotrebo, hey hey, igicu kirakubye kandi kigusha imvura nyinshi. Merebokotrebo. Imana tujye neza, Imana turengere. Herekotrebo. Imana tujye neza. Igicu kirakubye kandi kigusha imvura nyinshi. Amaboko y'abakomeye aratenebutse, amavi y'abakomeye arajegeye, ubwenge bw'abanyabwenge burashize. Rebokotrebo, dore Uwiteka araje, ntabwo azatinda. Ariko umunyabwenge niwe agashaka amaso Uwiteka Imana. Umunyabwenge ashatse amaso Uwiteka Imana. Mushake amaso Uwiteka Imana. Imana tujye neza. Mukarabe, mwiboneze, mureke imirimo mibi. Imana tujye neza. Yewe uri mu mahanga, Imana yari yaravuganye nawe, yerekotrebo, utarajyayo. Ariko wamaze kujyayo urarengwa, wibagirwa Imana. Wari waretse inzoga ariko wazisubiyeho, wari wararetse gusambana, Imana irakubona, wabisubiyeho. Yekoterebobo, wowe usambana, wowe wakuyemo inda, wowe wasubiye inyuma ukava mu byizerwa, nugaruke. Rebokoterebo, nawe uri kwishyuza Imana amasezerano ngo: "Mana, nkorera ibi." Mbese ko ushaka ko Imana igihe ikigukorera, uri gukora iki mu gihe nk'iki? Nimushaka amaso Uwiteka Imana berebokoterebo. Imana tujye neza, Imana turengere. Ndaho ngaho, ndaho ngaho, ndaho ngaho. Ubwo nari ndaho ngaho, dore ndakarabye, ndakarabye. Imana yambwiye ngo nindageza gutanga buno butumwa, yambwiye ngo nkarabe, yambwiye ngo nkarabe, yambwiye ngo nkarabe, yambwiye ngo nkarabe ubutaka. Rebokotebo, ngo dore ubutaka burasamye, dore ubutaka burasamye, dore ubutaka burasamye, nk'igihe cyo kubwa Mose na Kora. Tepekotebo, ngo dore ubutaka burasamye, Imana ije guhana icyaha mu isi. Dore ubutaka burasamye, Imana ije guhana icyaha mu isi. Dore ubutaka burasamye, Imana ije guhana icyaha, Imana ije guhana icyaha. Pelebokoterebo, zekoterebo, he rekoterebo, ngo kandi nzasenya uruzitiro rwari uruzitiro ruriya ruzabibu. Yewe yewe, nimara gusenya uruzitiro rwomwe runyukanyukwe, rwomwe runyukanyukwe, rwomwe runyukanyukwe. Pelebo zekotebo, Imana tujye neza, rwomwe runyukanyukwe. Imana irengera abantu bayo, Imana itabara abantu bayo. Rebo zekoterebo, Imana tujye neza, Imana twiteho. Ngeze mu gusoza, ngeze mu gusoza. Ariko Uwiteka araje, ntabwo azatinda. Imana mbwe ngo abantu nibakarabe, biyeze, bashake amaso Uwiteka Imana. Rebokoterebo, wasambanaga bireke, wibaga nabireke. Rebokoterebo, umunyabyaha nakindukiye. Rebo, mukarabe, mureke ingeso zanyu mbi, mushake amaso Uwiteka Imana. Imana irabakunda, Imana ni urukundo. Imana ivuga ibyenda kubaho ariko itagambiriye kubikora, ibishaka ko abantu bahindukira, kuko abantu bemera bakumva kandi bakumvira bazagira ibyiza byo mu gihugu. Ndagushimira Imana y'amahoro, uri Imana neza, Imana murengezi, Imana y'urukundo, Imana y'urubasha, Imana neza, Imana ikiranuka. Bana n'ubwoko bwawe, tujye neza. Ubutumwa maye gutambutsa ndabutambukije, gira neza buri muntu wese. Urakoze kuko uri Imana y'amahoro, yumva gusenga ibadenduka. Witwiteka Imana, Mana, gabanya umubare w'abarimbuka, Mwami Imana. Kandi neboze kotrebo zekotrebo, wongere umubare abakizwa, kuko ibyo uje gukora bizigishwa mu mashuri, ibyo uje gukora bizandikishwa ikaramu y'icyuma. Reka Mwami, gabanya umubare w'abarimbuka, wongere umubare w'abakizwa. Mu izina rya Yesu Kristo bisabye, amen. Telefoni yanjye ni 0788664727. Yesu Kristo abambere umugisha. Imana iguha umugisha, mukozi w'Imana, muhanuzi. Nyaboneka abantu mudukurikirana, mukurikirana ubuhanuzi, hanyuma kandi murusheho gusenga, musengera bene so. Kandi ndabizi neza ko ijambo ryose Imana ivuze irariherekeza ikaririnda. Musenge mushyizeho umwete, Imana iba.